what is happening to our home. Ni iki kiri kuba ku rugo rusange rwacu. Ni ubutumwa bwa nyiricyubahiro Papa Francis muri Laudato Si. Amajwi y'abakene arataka cyane. Urubyiruko ruravuza induru. Abanyeshuri barasohoka mu bigo byabo bati dukeneye impinduka. Turashaka ejo heza. Ni ubuhe bwoko bw'isi dushaka gusigira abazaza hanyuma yacu ku isi? Ni iyihe ntego y'ubuzima bwacu ku isi? Kuki turi inaha ku isi? Ni uwuhe mugambi w'umurimo wacu? Ni iki si dukeneyeho? Laudato si. Praise be to you. Papa Francis aratabaza abatuye ku isi bose, ababwira ko icyo ari igihe cyo guhaguruka tukita kuri mama wacu isi. Umuntu wese uhumeka afite uruhare mu kwita ku ihindagurika ry'ikirere. Climate change. Laudato si. Ni urwandiko Papa Francis yakwandikiye. Akubwira ko mama wacu isi agutakira, akubwira ko ari kwangirika kandi ko hari igihe cyo guhaguruka ukamwitaho kugira ngo bazamusigaraho bazabeho neza. Laudato si. Ni iki? Yaje ite? Igendereye iki? Ni ryari yatangiye kandi izasoza ryari? Ntujye kure muri iyi nkuru. Uri kumwe na Jacques Lameke kandi uhawe ikaze. Buri mupapa wese ugiye kwicara mu ntebe ya Vatikani yandika inyandiko ye yerekana ikimujyanye ku bushumba, ibyo azakora mu gihe cy'ubutware bwe, uko azabigenza n'uko bizashyirwa mu bikorwa. Papa Francis uriho ubu yatowe ku itariki 16 Werurwe hari mu mwaka w'2013. Niwe mupapa wa mbere w'umujezuwite watwaye inkoni y'ubutware. Yavukiye muri Argentine. Kuva mu buto bwe yagiye amenyekana nk'umuntu wicisha bugufi, ugirira impuhwe abakene kandi agaharanira kubaka urutindo hagati y'abantu bose, ibyo bizera n'imyemerere yabo. Yifuza kuko abantu baba bizera gute kose, imyemerere baba bafite yose, badakwiriye kwitandukanya. Akimara kujya ku buyobozi, Papa Francis yerekanye uko ikirere cyangirika bitewe n'impamvu runaka zitandukanye. Climate change. Maze mu mwaka w'2015 asohora inyandiko nini yise Laudato si. Laudato si ni iki? Ni amagambo y'Igitaliyani. Mu Cyongereza aravuga ngo praise be to you. Tugenekereje mu Kinyarwanda bishatse kuvuga ngo ishimwe ribe kuri wowe. Uwo yabwiraga ni Imana kuko yaremye isi twese duhuriyeho. Iyi nyandiko yasohotse ikubiyemo byinshi, ariko muri rusange intego yayo ni ukwita ku bidukikije. Muri iyi nyandiko ye harimo ingamba zigomba gufatwa kugira ngo isi yose ikangukire ku kwita ku bidukikije. Hari ibyo yise urugo rusange rwacu. Muri iyi nyandiko aravuga ati urugo rwacu ari rwo si rumeze nk'umukobwa dusangira ubuzima na mama urambuye amaboko ngo aduhobere. Ushimwe mwami binyuze muri mushiki wacu mamisi utanga imbuto nyinshi n'indabo z'amabara meza. Uyu mushiki wacu bararira aturirira kubera ibibi twamugiriye bitewe no gukoresha nabi iby'Imana yaduhaye. Mbere y'uko Papa sohora iyi nyandiko, ubushakashatsi bwakozwe n'abahanga b'isi bwari bwaragiye bwerekana ko ikirere kigenda gihindanywa binyuze mu bintu bitandukanye, mu kugabanuka kw'amashyamba, ubwiyongere bw'imodoka ku isi kuko zihora zohereza imyuka yazo mu kirere, gukoresha ibikozwe muri plastike n'ibindi. Ibyo byose bihumanya umwuka w'ikirere. Nta mashyamba ahagije ntitwabona umwuka wo guhumeka, kuko iyo duhumeka duhumeka umwuka witwa carbon dioxide, gazi karbonike COD, maze uwo mwuka duhumeka ugatwarwa n'ibimera bikawinjiza. Iyo biwinjije ubigwa neza, maze nabyo bikadushimira biduha umwuka mwiza wa oxygene. Nuko tugahumeka umwuka mwiza. Nta mashyamba rero nta guhumeka. Uko igipimo cy'ubushyuhe kiyongera niko n'igipimo cy'amazi kigabanuka, kandi niba nta mazi nta buzima tuzagira, kuko amazi akozwe mu cyo bita hidrogene na oxygene, ibinyabutabire bigirira umumaro ubuzima bwacu kuri uyu mubumbe dutuyeho. Iyi baruwa ya Papa Francis igisohoka yakiriwe n'abagabo bakomeye ku isi, urubyiruko, abakomeye, aboroheje, bose bishimiye ubutumwa bwe bwa Laudato si. Bamwe mu bishimiye ubu butumwa ni uwari Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Bwana Barack Obama.
White House icyo gihe yasohoye inyandiko yayo ku itariki 18 z'ukwa gatandatu mu mwaka w'2015 ivuga ko bishimiye kwakira inyandiko ya nyiricyubahiro Papa Francis ivuga ku gikorwa cy'ihindagurika ry'ikirere. Baravuze bati dufite inshingano zikomeye zo kurinda abana bacu ndetse n'abuzukuru bacu, tubarinda ingaruka zose ziterwa n'ihindagurika ry'ikirere. Nizeye ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika igomba kuba umuyobozi mu kubishyiramo imbaraga, kandi twiteguye kubiganiraho na Papa mu mujyi wa Paris muri uku kwa 12, kandi nizeye ko abayobozi b'isi bose n'abana b'Imana, abakuru b'amadini, abanyamadini bazumva neza iri hamagara ryo guhuriza hamwe mu kwita ku rugo rusange rwacu byavuzwe na White House ku itariki 18 z'ukwa gatandatu muri 2015. Laudato si yari imaze hafi ukwezi kumwisohotse. Kwita ku bidukikije si ikibazo, kuko Imana imaze kurema ibiri ku isi byose yadutegetse kubirinda. Ariko se n'uwuhe mugambi wihishe inyuma y'uru rwandiko rwa Laudato si? Kugira ngo ikirere kimere neza maze mama isi anezerwe nk'uko babivuga, ibikoresho bya plastike bigomba gucibwa cyangwa se bikagabanuka, gutwika amashyamba bigomba guhagarara, kohereza imyuka mu kirere bigomba kugabanuka, kandi imodoka zigomba kugabanuka n'abazitwara bakaba bake, bityo mama isi akanezerwa. Tunyarukiye ku ngingo ya 237 y'uru rwandiko rwa Laudato si. Hari ikindi kigomba gukorwa, ni ikiruhuko ku isi yose. Reka dusome uko yabyanditse muri iyo ngingo. Yaravuze ati ku cyumweru kujya guhazwa ni igikorwa cy'ingenzi cyane. Uyu munsi kimwe n'isabato y'Abayahudi ni umunsi wo gutunganya isano abantu bagirana n'Imana, ndetse na buri wese akezwa ku giti cye, kandi isano umuntu wese agirana na bagenzi be n'isi rusange ikanozwa. Ku cyumweru ni umunsi wo kuzuka, ni umunsi wa mbere wo kuremwa bundi bushya, ni umunsi w'umuganura ari wo kuzuka k'umuntu bw'Imana, ariko kurabagirana guheruka ko guhindurwa kw'ibyaremwe byose. Icyongereye kuri ibyo, uyu munsi w'icyumweru usaba abantu bose ko baruhukira mu Mana. Ndasubiramo aya magambo, uyu munsi w'icyumweru usaba abantu bose ko baruhukira mu Mana. Muri ubu buryo abantu bakwiriye kuruhuka ndetse no kugira ibikorwa byo kwishima. Abantu bariho mu buryo bwo gukora cyane bataruhuka, bityo bigatuma badatanga umusaruro, bakibagirwa ko hari undi murimo w'ingenzi bakwiriye gukora ari wo kwiyitaho. Mu bikorwa byacu bya buri munsi twahamagariwe kugira ikindi twitaho gitandukanye n'ibyo dusanzwe twitaho mu buzima bwacu. Ubwo ni ubundi buryo bwo kwiyitaho. Ibikorwa bya muntu ntabwo bikwiriye kurangwa no gukora gusa umuntu ashaka inyungu ze bwite nta gihe cyo kuruhuka. Itegeko ryo kuruhuka buri cyumweru risaba ko umunsi wa karindwi ushyirwa ku ruhande, ku buryo yaba ingamiya yawe cyangwa indogobe yawe byose bigomba kuruhuka, ndetse n'umwana w'umugaragu wawe nawe akwiriye kuruhuka, ndetse n'umunyamahanga uri iwawe, nk'uko biboneka mu kuva 23 umurongo wa 12. Ku bw'ibyo ikiruhuko kiragutse cyane, kuko kigaragaza ko twita ku burenganzira bw'abandi. Ibyo umunsi w'ikiruhuko ari wo munsi wo guhazwa Ukaristiya, ni umunsi utuma icyumweru cyose gikurikiyeho cyuzurwamo n'umucyo, maze bigatuma twita ku isanzure no kubakene. Ni ubutumwa bwa Papa Francis yageneye abantu bose, aboroheje bose, abakomeye bose, abatunze n'abakene, n'ab'umudendezo n'ab'imbata, ko kuruhuka ku cyumweru bibareba. Umuntu utazabikora kandi ngo kuri uwo munsi aruhuke azaba ari umwanzi wa Leta, azaba ari umwanzi w'idini, azaba ari umwanzi w'urubyiruko rukeneye ejo hazaza heza, kuko azaba ari kwangiza mama isi uhora udutakira kubwo kumugirira nabi kwacu. Laudato si ifite urugendo rugomba kuzarangira mu mwaka w'2027. Ibiri muri uru rwandiko kandi icyo gihe bigomba kuzaba byarubahirijwe. Ikirere cyacu kigomba kuzaba cyaramaze kujya ku murongo, nta bimodoka byinshi bizaba bigisunika ibyuka mu kirere, nta gutema amashyamba bigomba kuzaba bikirangwa ku rugo rwacu isi, kandi isi yose igomba kuzaba ifite umunsi ruhukaho kugira ngo abakene bitabweho n'isanzure ribona agahenge.
urugo rwacu rusange ruzaba rufite amahoro kugira ngo izingamba bihaye zizagerweho. Hateguye ibihe bazajya bahuriraho mu cyo bise COP. COP ni amagambo yo mu cyongereza avuga ngo Conference of the Parties. Ni inama z'impande zose. Izi nama zihuza abavuga rikijyana ku isi no mu bihugu byabo. Nkuko bitangazwa na BBC, ubushyuhe bw'isi bwariyongereye cyane ku rugero rwa rimwe n'igice kimwe rwa degre Celsius. Rero kugira ngo bihagarare, abayobozi b'isi bahora baterana muri COP. COP ya 27 yabereye mu gihugu cya Misiri, aricyo cyitwaga Egiputa. Benshi bibajije impamvu byabereye muri Egiputa. Igihugu gisobanura ibibi gusa. Egiputa yari yaranze kurekura ubwoko bw'Imana. Egiputa igihugu cya Farawo. Egiputa igihugu cy'ubupfumu. Egiputa igihugu kibitsa imibiri y'abafarawo, abami bagiye baba babi. Egiputa igihugu cy'umwijima. COP 27 yabaye mu mwaka w'2022. Yize ku bintu bitatu by'ingenzi: gufasha ibihugu kwitegura no guhangana n'imihindagurikire y'ikirere, kugabanya imyuka yoherezwa mu kirere, no gushaka ubwenge bwakoreshwa n'amafaranga ngo bashyigikire ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere mu gushyira mu bikorwa iyo migambi. COP ya 28 y'umwaka w'2023 yabereye i Dubai muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Amakuru dukesha BBC yemeza ko ariyo nama ya mbere ku isi ikomeye yabaye muri uyu mwaka. Iyi nama yari irimo abarenga 70,000, harimo umwami Charles III w'Ubwongereza n'abandi bategetsi bakomeye ku isi, ndetse na Perezida Paul Kagame w'u Rwanda yari ari muri iyi nama. Abakomeye b'isi barashaka icyakiza abaturage babo n'imiryango yabo, ariko ntibabona umusaruro uva muri uko gushaka kwabo. Kuba isi imeze nk'ishaje ni ibyaha byayo, baretse amategeko y'Uwiteka. Uwifuza ku isi yaba nziza ni nawe ushyigikira ibyakorerwaga muri Sodoma. Ku muntu wese afite uburenganzira bwo gusezerana n'uwo ashaka, maze abagabo ku bagabo n'abagore ku bagore bagahabwa ijambo mu gusezerana. Ni gute tuzabona isi nziza kandi amategeko y'uwayiremye twarayishe, twarayagomeye? Ntabwo guha agaciro ibiremwa by'Imana ndetse no kuruhuka kwa mwene muntu ari bibi, kandi ntabwo kwita ku majwi y'abadutabaza abababaye ari icyaha. Ahubwo icyaha ni ukutubwira gukora icyo Bibiliya itubuza gukora. Igihe cyose Bibiliya y'Imana igonganye na Bibiliya y'isi, umurage twasigiwe n'abakurambere bacu barimo Martin Luther ndetse n'umuremyi we, tugomba kumvira Imana kuruta abantu. Igihe Leta izadutegeka ibitabangamiye amahame shingiro yo kwizera kwacu, tuzabikora kandi tuzabikora neza. Ariko nitubwira ko tugomba kuruhuka ku munsi wa mbere w'icyumweru ngo mama isi yishime, tugomba gusubiza nka Petero mu byakozwe n'intumwa igice cya 5:29 tuti: ibikwiriye ni ukumvira Imana kuruta abantu. Turagushimiye we twabanye muri kiganiro cya Laudato Si, wari kumwe na Jacques Lameke. Gira amahoro.